tujye kwakira Muhinde. Ladies and gentlemen, put your hands together for uretse tuze kumvikana amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Muhinde ntago areshya ngegembe cyambere ukuyemo chômage, sibyo? Ubwo ningira gutya ibintu byo kureba hano nyine. Azabasore bampasha kumuterura. Inze. Ladies and gentlemen, put your hands together for Muhinde. Photos. Phone yawe subira photo watsenga gutizi yana. Fite iPhone nanje. Bayita iPhone Teofile. Oya urugina sinzana urugi. Ase komu yiseka nge phone yange ikora imirimo ibiri. Iyanye ikora ingahe. Nge hari ni genye sekurisha isombe. Cyangwa ifunguza fanta. Iyi phone ejo wundi naguze bando z'ukwezi. Barambwira ngo naguze bando z'ukwezi barambwira ngo storage iruzuye. Franco, umunsi kutari imberera. Nakubwiye kujyuza n'abakobwa bagufi mwana. Abarebare ntacyo mba mfata. Abari shase karaga umusatsi nk'abandi ba. Merita. Arambwiye ngo iyo ugiye muri bisi ukozaho kabiri. Nigeze gutereta umukobwa muremure nk'uwo wazanye. Hano uwo namutereta abantu nakoresha imitoma y'abantu bagufa kanye. Nago waba uri ibuye utegesha urugi mari. Nzenya fate. Merisi nakankuraho. Mera soy. Dodi wayaza. Noneho ukuntu wenda uburebure Imana yankase ari cyo ndi gufata. Kwari twabipanze nkomeze nguterete siko mbona biri kwinjiza. Nuzabura umusego turaranye. Nuzabure amasogisi yo kwambara mfite ipantaro. Nanaguterera ivi magazi. Franga ari gushira. Nandi kubabwira ko nigeze gutereta umukobwa muremure. Naje kubivamo. Twari duhagararanye gutya hari izuba, urumva bari ivumbi. Ivumbi ryamurenze ku nkweto aryihanaguye ndatokorwa. Itavuga ati wapi. Yo. Ko? Kuyakorera. Yewe. Ireshite. Ba. Ntago nshaka kuvura. Kuvura ndayifite. Uyu munsi nateze bisi. Ndogera nsa. Urayafite? Ubikore gute? Ubwire ikintu kigusetsa.
nize kuva naza nako urasika. Yego. Daza kukubwira uko bimeze. Eh, irakoze. Ayazane. Nateze bisi abantu bari kubyigana bya hatari noneho nagiye nyine KBS zibazuzuye nsanga imyanya yashize iba ngombwa kumagarara noneho numva abantu bari gutaga kwageza ahantu hazamuka batangira kugwirirana numva abantu bose bari kuvuga ngo bari kubakandagira kandi nje numva nakibazo tugeze imbere aho twiramo ndebye mbona ishati yose yanduye. Komeje kugorana ndi gufata nicyari magura chance akiki nagikemuye bana nari nibagiye aya nagaraga songa bugari mana bites wininya mu minsi mikyo zabunsumba irakoze ejo wundi nagiye muri casting za filime ya Yesu nagiye nziko bari bumitemo ngo mbeza kayo barangije bangira Yesu aba director bararikarama ngo kubera icyo rero muhisemo ngo dushaka Yesu uzakurira mu ikanzu.